Ariko muhazi ko iminsi yari igiye kuba myinshi tutongeye kwicara man ngo dusangire gutya nyine nk'abantu b'abakapo, bro. Twaherukana kera, akazi karagutwaye. Ni shida z'amafaranga muri ino minsi. Noneho uriya mugore nawe, sinzi, ejo ndari ibintu twari tumaze iminsi turimo turirukanka, hari icyo ndi kugura mu Bugesera tu. Icyo nari ndi kugura amafaranga, ikibazo bitagushiriye. Ahubwo se wowe vipi? Mperuka kubimbwira, ngira ngo ni uko wari wasize wambwiye turi mu kabari hariya za Se Sonatube. Bro, njyewe njye ubona atsinda. Numvaga nyine wasinze tu. Ingasi tubwira nk'umuntu wo kuza agahita ahamagara akareba ko inzoga zitanshiramo. Ariko ndabona umeze neza anyway nyine, man. Ameze neza, mwana. Imana, bro, njyewe man, urabona mu kazi byabaye isazi tu, akazi karahagaze, bagabanyije abakozi, nanjye ngendera moto. Amafaranga nayo mfite yose uko mbona uko ebana nzizere, niyo mpamvu ubona nyine biba byanze. Nzi ko umaze no kunanuka, man. Yani ibibazo byinshi, none amera ararwaye, bro. Waje twibanira hano. Sha, Inzu ko ifite ibyumba bingahe? Kubana si wowe wakihanganira shida zanjye, mwana? Ikibazo cya man, wowe ni uburaya bwawe. Imana bwawe. N'amayoga. Icyo ngewe reka nkubwire, rero ndi nahise rero mugore wanjye n'iki arambabariye, ariko hari hashize nk'icyumweru tutavugana n'iki. Ubaye ukivuga, man, ibintu by'abagore n'iki, uzi ko wa musisita se twashwanye, ahubwo aho akazi Kandi kamenye mufite. Eh? Kamenye mufite, chérie. Eh, oya, chérie nari mufite, ahubwo ni uko utaramubona tu, kuko njye nawe nta gihe kinini gishize, urumva twahujwe n'akazi tuhita tuba inshuti gutyo tu. Man, kuva aho akazi kanjye gahagaze, aho mburiye amafaranga, nawe yahise agenda tu, urumva nyine. Siko ameze, man, subizi nawe. Yahise agenda kabisa. None najyaga muhamagara telefone iri busy, iri busy, iri busy wenyine. Napfuye iki se, man? Man, twapfuye, urebye nta kirenze twapfuye tu, kuko aho yumviye yuko akazi kanjye gahagaze, amafaranga byose binshiranye tu, nyine nangiye kubura ibihe, nibwo nawe yatangiye kugenda ncikaho gake gake, birangira agiye, yaranamburutse. Ubu ngubu ntacyo uri kumva, none ubu ndaho. So rero ndabona ahubwo njye banjye samagara, bro. Se mufate, man? Wakumva icyo agushakira tu, wamubwira ati ndi kumwe n'umushyitsi, ndi busy, mukaza kuvugana. Ariko nareba. Ikibi ni ukutamufata. Hello? Hey, baby. So, is it fresh? Wowe? Sha, meze neza, ndi mu rugo. Nicaye ndi kurelaxa tu. Kare nari ngeze hafi y'iwanjye, avuga reka mubaze niba hari umuco musuhuze, ndagukumbuye. Ugeze he ubu? Nzi ko neza ngeze hano, ndi hafi kugera kuri gate. Mwari bibwe n'unsuhuza, nanjye nari ngukumbuye cyane. Haciyemo n'iminsi. Ese bro, ukoze kawe nese umuhakanira, man, ukavuga ko utari mu Umakara umugore wanjye, uzi ko uri umusazi wowe. Ese ubwo- Nari maze nose nari mbizi ko agiye kumbwira ko agiye kuza hano, man. N'inzoga, man, ikirimo nese ubu. Inzoga se. Inshuti yanjye si umwibuka se? Utari wambwiye ko ufite umushyitsi se? Oya. Ese ni ngombwa cyane. Umukamani intebe. Umukamani. Baby. Biteze. Suza ni umucuti wanjye. Meze neza. Tupaka. Mbese ibindi bintu kuva kare? Buriya ibyo twari turimo nyine, twari turimo twisangira nyine agacupa turibatse. Uyu ni umushuti wawe? Inshuti wanjye uramuzi? Papa, papa, adamu umwanya usigaye wicaye mama. Oya, nta kibazo, ahubwo njye ndashaka kujya, ndumva naniwe, mbe ngiye mu cyumba wigusha. Ntabwo kwa yugo. Ni kunanirwa gusa, nko gusiba merekeza, ngeza merekeza, ungezeyo uhita ugaruka usanga umushyitsi wawe. Bro, ari agaruka buretse inzoga, ariko wenda ari gusigiye n'ubundi ni ikibazo. It's okay, man. Inzoga ni akagabo ke. Kure utunguka wigire ku rubaraza mu kanya. Mbwira, uriya muntu muziranye hehe? Sinakuko ari inshuti yanjye. Inshuti yawe kuva ryari? Muziranye kuva ryari? Kuva ryari ntazi inshuti zawe? What's wrong? Ni ubwa mbere mubonye muri kumwe. Ese nyine nta nubwo wakwishimira inshuti nshyashya muri nazo? Whatever, mbwira, aramara igihe kingana gute hano? Njye arambangamiye, oya, arambangamiye. So, we genda umubwire ko nyine uri busy. None se sinje kukureba? Umuntu iki? Nari ngukumbere, nje kukureba, ariko mpasanze umuntu kandi arambangamiye. Okay, uramwiyirukanira cyangwa njye ngende mubwize ukuri? Calm down, sibyo? Calm down. Urabikora cyangwa njye mbikore? Babe, babe. Ese kamubaza, nta kibazo ufite mu mutwe? Uri gukora iki? Uri gukora iki hano? Hano ndi kwa ni inshuti yanjye mama. Hano ni kwa inshuti, ahubwo wowe uri Kubera gukora iki iki? ungendaho? Wowe uri gukora Ahantu iki hose hano? ngiye ni paka uba uhari. Ahubwo wowe uri gukora iki hano? Njye naje kureba chéri wanjye nk'uko wabyumvise. Ubundi ndashaka kumenya ikintu uri gukora. Ese Divi, ni iki cyaguhinduye? Wowe nyine ubona ukuntu witwara bidashobora guhindura umuntu. Nese nitwa nde? Nabi bimwe bibaho bishoboka. Divi, ni igiki ntakoze? Man, hano ni ku nshuti yanjye Divi. So, Ntabwo ibyo ntabwo bikureba wowe. Ma, Icyo nshaka ni ukutakubona mu maso yanjye. Va hano ugende, mbabarira. Ngenda ute? Ni gute? None se uri gukora iki Ubuse hano? wabuze abandi bahungu ukundana nabo ku buryo uza Ibyo ngibyo ntabwo Kunsebya. bikureba wowe, ntabwo bikureba, sibyo? Ase Divi, Ntabwo bikureba. ni igiki ntakoze? Mu bijyanye n'iki? Ahubwo se wakoze iki nyine? Wowe wumvaga ko gusa ari ukuzajya uhora umbona weekend, naje kukureba, nagize ute, hanyuma njyewe? Divi, ntabwo nagukundaga. Ibyo ntabwo babirya. Kuva mfite amafaranga. None ushaka ko ngumana Twarenze. nawe amafaranga utakiyafite? None se icyo ukeneye ni amafaranga cyangwa ni urukundo? Urukundo rutarimo amafaranga ntabwo ari urukundo. Ntabwo urukundo ari amafaranga. Washakaga Man, nkurebe ushobora nk'umutako tu. Twafatikanye ariko amafaranga man Ntabwo ni ibishaka. byakunze rero, mbabarira, va hano, va hano ugende, sibyo? Mbabarira, ndakubwiye ngo ntabwo byakunze, va hano, sibyo? Urabizi naragukunze. Can you please leave? Bahise bahamagara bwa nyuma. Bwanyumvira uratangiye, mbabarira uve Urabizi hano. ibihe Shava hano. Urabizi ibihe Turi kwa nagiranye boyfriend nawe. wanjye, mbabarira, nta nubwo ashaka kumenya ko tuziranye, man, mbabarira, va hano, va hano, va hano. Umusebya ku nshuti yanjye Divi. Ntabwo nagusebeje kubera ko ntabwo njye nari mbizi, nta nubwo binandeba. None se wagendeye icyo wanyangiye iki koko mu by'ukuri? Nawe urabizi Kuzi ko neza. njye nawe twari tumaranye. Urabizi neza, ntabwo nari kugumana nawe reka. Nta mafaranga ufite se ubwo urumva nari kuba ngunanye nawe mu biki? Uzi akaboko kawe. Kugira ngo mbabarire uve hano, ikintu ntabwo nshaka kukubona hano. N'ibindi byose bizaba tuzabivuganira Nibuka iyo hano. twabaga turi ku gipangu cy'iwanyu, njya kugenda ukangarura. Ukamperekeza nanone nkongera nkakugarura. Nkibuka umunsi naje kugusura iwanyu, urashyashyana, urantekera, umera nkaho witeguye undi muntu uvuye hanze. Ndibuka wa munsi wambwiraga ngo niyo byagenda bite ntuteze na rimwe kundeka, nta n'icyatuma unyanga keretse urupfu rwonyine gusa, kandi nabwo kwakira yuko tutari kumwe wajya mu bundi buzima bw'undi muntu bitagukundira. Ariko akantu gatoya kabaye ko mpagaritswe mu kazi, poste nari ifite nyambuwe, nibyo bitumye ugenda. Ese nagusaba ikintu kimwe? Hari ikintu nkumbuye kurusha ibindi byose, basi ngeze amahirwe nkakibona napfa kuruhukamo, nkaguha umwanya n'umukunzi wawe. Ni iki? Wambaye hug yawe, please. Nase basi hano ni imigugu, uhita ugenda. It's okay, Mbabarira. It's Sha, okay. ni ukuri ntabwo nshaka ko Please. kugirana ikibazo na boyfriend wanjye. Ninguha hug urahita ugenda. Are you sure? Silence slow is falling like it did before, on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light, wrapping us in warmth on that Christmas night. Whispers of a Christmas long ago, in the stillness I can feel the glow. Love was in the air, the stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand so slow. With every step the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Whispers of a Christmas long ago, in the stillness I can feel the glow. Love was in the air, the stars were shining bright, and I still hear the whispers of that night. We walked beneath the moonlight, hand in hand so slow. With every step the world was wrapped in snow. Oh, our hearts were full of wonder, our souls entwined. That peaceful night forever stays in mind. Bells were ringing in the distance, softly calling, like a song that never fades, forever falling. And though the years have come and gone, that Christmas night lives on. In every snowfall I see us there, wrapped in love without a care. Mwongere musubire mu cyumba muri Love. Love what? Ndi bumusobanurire, ushobora gusobanura, sibyo? Ntusobanure iki? Birenze ibyo mbonye mu maso yanjye. Ni iki si ubonye iki kidasanzwe? Ni Bro, Umva. Nawe nakubwiraga. Ngaho munyubaye mu rugo rwanjye, murekurane. Okay. Murekurane. Ngaho mbwira ibyo uvuga. Naje kumubwira ko nshaka aduha umwanya. Umwanya aza guhobera? None se kumubera hari ikintu kibayemo kidasanzwe? Calm down. Bro, iyo niyo nakubwiraga, man. Kumwamiga down, kumwamiga down, bro. Wikomeza. Bro. Ngiye ubwato. Uje mu buzima bwanjye Ngiye kunyangiza ubwato ubuzima. yawe, bro. Nyine uje mu buzima bwawe kunyangiza ubuzima, bro, bro, bro. Bro, itonde ariko tuza, man. Mubwire, man, reka mubwire, si ureba, si Ibintu ureba. byose ntabwo ari imbaraga, man. Nakwangiza ku kintu kimwe cyonyine, Chill, bro. man. Chill iki, man? Uje kuntera ubuzima mu rugo rwanjye, bro. Uje Shine and snow is falling Sureba, bro, sureba, man, kunyangiza umunezero kugira ngo on the night we held each other by the door. Candles flicker softly, casting golden light. Bro, mu rugo rwanjye, man, mu rugo rwanjye. Man, ibintu, man. Urashaka kurwana nanjye nyine mu rugo Mwatuza, rwanjye, man. man. Mwatuza ariko ibintu Muziki, bro. ntabwo ibintu byose Muziki, ari intambara. muziki, muziki. Tuza basi. Reka mubwire. Man, kuba narakubwiye yuko uriya musista wanyanze tugakubitanira hanze. Muje kundanya mu rugo rwanjye se? None se? Muje kundanya mu rugo rwanjye? Namusabye hagi yonyine. Reka mubwire, sureba, sureba, Mbahaye umwanya wanjye sureba, wo gukundana. sureba. Uje kwica umunezero wanjye, ariko nakwicira ubuzima, bro. Ariko Nakwicira ubuzima, urakara usore k'imbwa wowe. Njye ntabwo ndya imbeba ku buryo Bro, wantera niyo mpamvu ubwoba bene ako niyo mpamvu kageni. nakwatse umugore wa mbwa we uri hasi, bro. Ntacyo ngahebaze ko waranyatse umugore nkahoberanira nawe hano mu rugo rwawe, bro. Hand in hand, so slow. With every step, the world was wrapped in snow. Our hearts were full of wonder. Our souls.